kumva rimwe kabiri gatatu azamuke azamuke mbere ko ntabwo yasamuka itoreshe ya telefone yawe cyane itoreshe ya telefone yawe cyane itoreshe ya telefone yawe cyane itoreshe ya telefone abari inyuma zisha Brianne mashima umeze neza General Irwamagana narahize muri Saint Marie baranyirukana ariko narahize muri tayari turya show sasa rero jewe iyo nagiye gukorera ahantu sibyo mu mafaranga ba membu fata muri kimwe cya kabiri nagihereza abantu nanjye nasigarana ikindi muri kubyumva ariko ni kuri condition nabyumuntu nanjye nagwa hano mudone sungu nanjye unari kuba ndyamye wenda ndi kumwe na Sheri abantu bari single muri he abantu badafite abakunzi abantu badafite abakunzi zamura mama zamura abantu badafite abasheri muri he abadafite abakunzi jere rufite amafaranga sibyo ariko umuntu nyahereza arabaya yakoreye sibyo umuntu ndi w'amafaranga arabaya yakoreye muri tayari kurya amafaranga muri tayari kurya amafaranga abantu bishimiye tico Brianne amaboko hejuru bari tayari kurya amafaranga ye iki navuga ubundi tico Brianne icyo bashatse kuvuga iyo unezerewe arasorora bye mu byari bibyo muri Nigeria amenaho mbere yuko anaga amafaranga tico Brianne Chatugalo, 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 Chatugalo,